burira buracya burongera burira naragenze bunyirira ngo bamwe bajya babihindura igitutsi kera ngo umwanzi ngo akagenda bumwirireho naragenze bunyiriraho ndi mu nzira ya satani ishaka umugisha biranga hari imivumo hari n'imigisha imana ishyize imbere yacu shalom shalom inshuti zacu mudukurikirana hirya no hino ku isi aho mugiye muri hatandukanye by'umwihariko abantu bakunda iyi YouTube channel yacu nongeye kubasuhuza cyane ari nako mbaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uno munsi ngira ngo abantu mumaze iminsi mukurikirana kuri YouTube channel yacu mumaze kubona ko ari ibiganiro byiza kandi byubaka bifata umuntu w'imbere bikamukuza bikamuvana ku rwego ndetse bikamugeza no ku rundi rwego niyo mpamvu rero mbashishikariza ari nako mbasaba cyane kugira ngo mukande subscribe hanyuma ntihari abona hatukura kuri ukimara gufungura ikiganiro cyacu cyangwa se wabonye link hanyuma nimumara gukanda subscribe ntimurekere aho ngaho ariko mukunde n'ibiganiro byacu mutwandikire n'ibitekerezo ari muri comment ariko ariho na nimero ya telefoni muraza kubonaho hepfo muri description cyangwa se aho umuntu yandikira imyirondoro y'ikiganiro hanyuma mwanatwandikiraho kwiba no kuri WhatsApp niba ari icyo mwifuza kutugezaho mukakitugezaho niba ari icyo mwifuza kutuganiriza nacyo mukakituganiriza Imana izarushaho kubaha umugisha mbabwira yuko ibi byose dukora twe turabikora ku bw'ubwami bw'Imana ngira ngo nubwo izi platform za YouTube, Facebook, Twitter na Instagram n'izindi nyinshi cyane zikoreshwa mu buryo butandukanye ariko hari abantu bahisemo kuzikoresha mu buryo bwiza bwo gukorera Imana hari n'abandi bazikoresheje mu buryo bwo kwentertaininga cyangwa se kunezeza abandi n'ayandi magambo ni platform zikorerwaho ibintu byose nta mpamvu rero yuko natwe abantu bakorera Imana tutazi ibyazo umusaruro ngo tujye dusangira amakuru namwe muri hirya no hino henshi hatandukanye ngo turebere hamwe ibyatugirira umumaro Imana ibahe umugisha cyane rero kuko mubasha kubyumva uyu munsi tuje mu kiganiro kiryoshye nari ndimo gukomeza gusurayidinga nyine ndeba nsanga ni ikiganiro kiryoshye cyane tubaza kurebaho abantu ngo babaye ibisambo pe abantu babaye ibisambo cyane turi mu isi navuga ngo isa nk'aho yabaye isi y'ubusambo aho abantu bima bakima n'uwabahaye tugeze mu isi rero ikomeye niho abantu babasha kwima bakima uwabahaye sinzi niba bazajya gusaba bagasaba uwo bimye abanyarwanda mwumva ikinyarwanda murumva ko birakomeye gusaba uwo wimye no kwima uwaguhaye byose bigaragara ko ari ibintu bitoroshye kandi bibi abantu bose bakwiye kwirinda ariko mu kiganiro cyacu cy'uno munsi tugiye kureba abantu bima uwabahaye by'umwihariko bakima Imana yabahaye kandi bazi neza ko atari Imana ikennye byibura ngo nibayima ngo izaburara yumvira arakaye cyangwa irababaye ngo nayo yumve uko bimera hoya babaye ngo nibayima wenda ngo bizatuma ngo nayo ngo ujye hoya ariko kwima uwaguhaye cyangwa se kwima Imana yaguhaye ntabwo ari ibintu byoroshye ni icyacumi inzira y'umugisha ariko abantu benshi bamaze kuziba ni isoko nziza izana ibyiza izana ubukire ariko abantu benshi bamaze kuyitoba ntabwo iki ntivugwaho rumwe ariko uyu munsi ngira ngo turi kwa Gasago uyu munsi niwe nasuye kuko nk'umuntu mukuru by'umwihariko mu buzima busanzwe ndetse no mu itorero iyo migana yizeho yo gusaba uwo wimye no kwima uwaguhaye arayizi by'umwihariko mu kinyarwanda ariko noneho azi n'uburyo ki tugiye kuganiraho kuri uburyo ki abantu bimye Imana banze guha Imana ibyayo abandi banga no kuyiha ibyo yabahaye ariko mbere yuko twinjira tunaganira n'ubundi ni Gasago turibuze kuganira nk'uko bisanzwe Gasago Pascal ariko ngiye no kumusaba kugira ngo aturageze Imana nadusengere hanyuma namara gusenga Imana yereka kino kiganiro tujye tunanzika dutangirira hamwe ikiganiro Imana ibahe umugisha cyane bahaye ikaze turagushimiye Imana yacu kuko urukundo rwawe n'ubuntu bwawe tugushimiye ko turinze nka Imana yacu nk'uko abanye natwe mu minsi yatambutse kugeza uyu munsi wa none tukaba duhomeka umwuka w'abazima kurangije iki kiganiro kugira ngo abagiye kudutega amatwi Umwami Imana yacu iki kiganiro bakiboneremo umugisha kandi bumve imvugo yawe nziza uduhe kumva no kumvira kugira ngo tubashe gusohoza ibyo dushakaho umugambi wawe no ku murimo wawe waduhaye gukora turasabye kugira ngo umwanya tumarana n'aba bavandimwe bagiye kudutega amatwi ubu umugisha ku muntu wese kandi bidutere kwambara izindi mbaraga zo gukunda no gukora umurimo wawe neza uturinde imigambi yose y'umwanzi
ahubwo utwuzuza umwuka wera kugira ngo atwihorere muri byose gushaka kwawe gukorere muri twebwe amahoro yawe atwarire muri twebwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kuko werwa n'inka y'abana bawe dusenge twize n'izina ryawe Yesu amen amen yego ngira ngo nawe twaguhaye ikaze mu kiganiro by'umwihariko ngira ngo isengesho rihise rimuzana nawe kugira ngo aze tubane tujye kureba ku bantu bimye Imana cyangwa se abantu bima bakima n'uwabahaye abantu bashobora kuzasaba uwo bimye mfatane ikibazo gikomeye n'ikibazo gikomeye tubahaye ikaze rero reka dutangire hanyuma tuganirize se mu by'ukuri icyacumi ni inzira y'umugisha wenda amaturo sinayavuzeho cyane kuko habaho amaturo ngo y'ubwoko bwinshi butandukanye ariko ngira ngo na kera mu mateka usibye n'Imana gusa n'ukuntu abantu hajyaga bagira abantu uko bagena utuntu two sinzi simbizi ni karewe mu kiganiro gasanga murakoze ikiganiro tugiye kuganira reka duhere ku isomo dusanga mu gutegeka kwa kabiri ibice 11 umurongo wa 26 tugeze kwa 28 handitswe ngo dore uyu munsi mbashyize imbere umugisha n'umuvumo uwo mugisha muzawuhabwa nimwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yanyu mbategeka uyu munsi uwo muvumo muzawuvumwa nimutumvira amategeko y'Uwiteka Imana yanyu mugateshuka inzira mbategeka uyu munsi ngo muhindukirire izindi mana mutigeze kumenya ka wongere udufashe gusoma mu kuva 25 umurongo wa kabiri mu kuva reka dusome twumve uko havuga kuva 25 umurongo wa kabiri yego haravuga ngo ibi aba ari byo mwakira aho amaturo izahabu n'ifeza era ku murongo wa mbere aha Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli bantura amaturo umuntu wese wemezwa n'umutima we azaba ariwe mwakira ituro antura ibi aba ari byo mwakira w'amaturo izahabu n'ifeza n'imiringa n'ubudodo bw'umukara wa kabayonga ubwo umuhengeri umuhengeri menya hari n'ubwo umuhemba nubwo ibitare byiza n'ubwoya bw'ihene murakoze cyane ku bantu badukurikiye ikiganiro tugiye kuganiraho ni inzira y'umugisha niko ikiganiro cyitwa inzira y'umugisha birakwiriye rero ko umuntu wese aca muri iyi nzira kuko ubundi umuntu wese umugisha arawukeneye niyo mpamvu bikwiriye umuntu wese ari uwamenye iyi nzira ari n'utarayimenye imigisha barayikeneye impamvu nakubwira ngo iyi nzira irakwiriye kuyimenya ni uko njye nigeze kwiruka ku mugisha nca mu nzira nkeka ko nawuboneramo burira buracya burongera burira naragenze bunyiriraho ubwo bamwe bajya babihindura igitutsi kera ngo umwanzi ngo arakagenda bumwirireho naragenze bunyiriraho ndi mu nzira ya satani ishaka umugisha biranga niyo mpamvu ni nkubwira ngo hari inzira nabonye irimo umugisha tukagendera ku byanditswe byera birakwiriye ko nawe wanyura muri iyi nzira mwene data reka badusomere muri Maraki mu bice bitatu ibice bitatu umurongo wa karindwi gukomeza kugeza ku wa 12 karindwi haravuga ngo uhereye mu bihe bya basogokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye nimuyitondere nimungarukire nanjye ndabagarukira ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga nyamara murabaza muti tuzagaruka dute ese umuntu yakwima Imana ibyayo
Mbese umuntu yakunye Imana ibyayo ariko mwebwe mwarabinyimye ariko mwe mwarabinyimye nyamara murabaza muti twakwimye iki nyamara murabaza muti twakwimye iki mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi Imana ikavuga ngo mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo munyima n'amaturo muvumwa wa muvumo ribatera kuvumwa wa muvumo kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye nimuza n'imigabane ya kimwe mu icumi nimuza n'imigabane ya kimwe mu icumi ishyitse mu bishyire mu bubiko ishyitse mu bishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya inzu y'Uwiteka ibemo ibyo kurya rero ngaho nimubingeragereshe ngaho nimubingeragereshe ni ku Uwiteka nyiringa bavuka ni ku Uwiteka nyiringa bavuka murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru nkabasukaho umugisha nkabasukaho umugisha mukaburaho mukwiza mukaburaho mukwiza umugisha ukomeze abango nuko nzahana indyanyi nibahora nibahora nizarimbura imyaka yo kubutaka bwanjye umva imana izahana ibyonyi cyangwa indyanyi cyangwa zakagungu iyihora ko dukiranuka kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto urakoze cyane imana iguha umugisha imana iravuga ngo mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi mu nyima n'amaturo twatangiye hariya mu gitabo cyo gutegeka dusomamo mu mategeko mu yandi mategeko Mose imana yamuhaga ngo hari imivumo hari n'imigisha imana ishyize imbere yacu hanyuma mu kuva imana ibwira Mose ngo bwira abisirayeli banture amaturo avuga ubwoko bw'amaturo ngo harimo amazahabu n'imiringa ashyiramo n'ubudodo bivuga ngo mu bintu byose habonekamo umugabane w'Imana w'icyacumi ku mukara wa kabayonga n'imihemba ibyo ni mu bwoko bw'imyenda cyangwa imyambaro yari iriho muri icyo gihe uyu munsi wa none naho harimo amazina y'imyambaro y'uyu munsi wa none hanyuma hano mu buhanuzi bwa Maraki rivuga ngo mbese umuntu yakwima Imana ibyayo ngo ariko mwe mwarabinyimye ngo bibatera kuvumwa wa muvumo ngo ariko ngo ngaho nimungeragereshe iyo mirimo kugerageresha Imana imirimo birakwiriye ko umuntu azana umugabane yaravuze ngo nimumara nimubikore mubigerageze murebe ko ntazagomorora mu ijuru Imana igafungura mu ijuru igasuka umugisha umuntu akabura wakwiza umugisha wumve nawe niba Imana igusaba ngo kora ibyo nshaka ngo uheshe umugisha ubure n'ahantu ukwiza ariko ngo abantu bakavuga ngo twakwimye iki ese ni igiki twayiha abantu benshi usanga niyo tuganira bavuga ngo ariko se ngo ubundi Imana ngo wayiha iki ngo uyirushe iki koko ariko Imana kubera ko ariyo nzira yaduharuriye kugira ngo tubone umugisha ishaka kugira ngo tuyikorere nayo ikore ibone uko ikora ibyo yacu niduca muri iyo nzira tugakorera Imana nayo izadukorera ibyo twifuza ngo noneho rero ngo nimuzane imigabane ya kimwe mu icumi ariko ikibazo ngo bishyitse murebe ko ntazagomorora imigomero yo mu ijuru abantu baratanga imigabane ariko ntibashyitsa harimo ikibazo naho abantu ntibashyitsa iby'Imana ishaka umuntu arakoraho ariko ntasohoza iby'Imana ishaka reka turebe uko ijambo ry'Imana ribidusobanurira mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri yego turebe mu bice 14 makumyabiri na kabiri aha ibice 14 umurongo wa 22 22 aravuga ngo ntuzabure gutanga kimwe mu icumi cy'imyaka yose iva ku mbuto wabibye aha cy'imyaka yose iva ku mbuto wabibye iyo imirima yawe izera uko umwaka utashye iyi imirima yawe izajya ihora yera buri mwaka ntabwo ari umwaka umwe ni buri gihe uko umwaka utashye uzajya uhora utanga ntuzabure gutanga kimwe mu icumi kuri jyewe kimwe mu icumi ngifata nk'itegeko kuko unarebye aho ngaho muri icyo gitabo cyo gutegeka usanga ari mu mabwiriza Imana yahaye Mose mu kuva twabonyemo 25 ngo bwira ni Imana ubwo yabwiye Mose ngo bwira abisirayeli banture amaturo niba hari ikintu nakubwira ngo kinezeze Imana ni amaturo aturutse mu kuboko k'umuntu wizera Imana babwire banture amaturo icyo umuntu yemezwa n'umutima we cyose akizana Imana ikunda amaturo nanabikubwire niba utari ubizi ni ibanga nkubwiye nkumeneye
gerageza niyo mpamvu Imana yavuze ngo nimubigerageze nuko Imana rero ikabona abantu bari kugundira ikabona abantu ntago bari gushaka guca muri iyo nzira y'umugisha yaduharuriye ikababara bitewe nuko ibona hari imigisha yadutegura tutari gusingira ngo tuyifate niyo mpamvu Imana ibwira abantu ngo nimuntura amatungo reka turebe mu gitabo cy'Abalewi turebe 27 Abalewi 27 tere kuri 30 dukomeze 30 aravuga ngo aha ngutatu mubimeze mu butaka byose mubimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu 10 n'icyo witeka kimwe mu 10 n'icyo witeka ni kera cyo witeka icyo ngicyo ni kera cyo witeka umuntu nashaka kwicungurira icyo mu icyo muri kimwe mu 10 umuntu nashaka kwicungurira icyo muri kimwe mu 10 akwiriye gutanga akwiriye gutanga icyo yarakuriye gutanga agashaka kukicungurira cyangwa kukiguriza akigerekeho igice cyacyo cy'5 aha niba ugiye kukizana birasaba ngo ugerekeho igice cyacyo cy'5 kwa kundi wirengagije gutanga icy'10 wari kugitanga muri uku kwezi cyangwa muri iki cyumweru ukagikunda ukakiguriza ijambo ry'Imana yatubwira ngo nuramuka wakunze kukiguriza cyangwa kukicungurira nujya kukiza uzagerekaho inyungu y'igice cyacyo cy'5 bivuga ngo niba yari amafaranga 100 uzayaza nawe ugiyeho 20 inyungu wumve na dukomeze twari turi ku murongo wa twahereye kuri 30 hari hansubiye gatoya yego noneho umuntu nashaka nibyo kwicungura icyo muri kimwe mu 10 akwiriye gutanga akwiriye gutanga kigereka igice cyacu cy'5 kimwe mu 10 cyo mu masho yose cyangwa imikumbi yose kimwe mu 10 cyo mu masho cyangwa mu mikumbi ni ukuvuga mu matungo magufi n'amakuru intama n'ihene n'inka ni ukuvuga ngo muzinyura munsi y'inkoni muzinyura munsi y'inkoni muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha bazibarisha ni ukuvuga ngo ugiye kuzibara ufata inkoni niba ari imikumbi birumvikana ntabwo waba ari umukumbi utabaze hanyuma ubwira umushumba ugahagarara ku marembo cyangwa ku muryango niba ari inkwavu uhagarara ku muryango utizisohore cyangwa inkoko niba ari ihene uhagarara ku marembo cyangwa intama niba ari inka uhagarara ku marembo ugafata inkoni ukajya ubara ngo 1, 2 banza tubwire icyo bisaba imwe mu 10 igiba iyera y'Uwiteka imwe mu 10 iyo ni iyera y'Uwiteka niba uri kubara ngo 1, 2, 9, 10 iyo ngiyo ni iyera y'Uwiteka umuntu akayitekereza ko ari nziza cyangwa ko ari mbi nta ruhare wagize mu kuzisohora no kuzishyira ku murongo nuyibona ntuzatekereze ko ari nziza cyangwa ari mbi ngo uyigurane nayigurane nuramuka utekereje ukavuga uti iyi ni mbi sinayitura Imana kubera ko zaje uyirebye ubona ntabwo bikwiriye cyangwa ukabona ari nziza ariyo yagiraga amata aryoshye cyangwa ukabona niyo yororokaga nutekereze kuyigurana iyo ni ingurane yayo zombi zizabe izera kandi uko uzatekereza mu bitekerezo uzaba wibeshye birasaba ngo iyo ngiyo yarije niyo watekereje kuyigurana zose noneho zibaye 2 iyo ni ingurane yayo zose zibaye 0 wari ubitekereje ko kuti nigira amata aryoshye iyi niyo yororokaga ukicikwa n'uwo mwuka mubi ukwinjiranye hita ukubita hasi uhita uvuga ngo iyi noneho niyo nari ntekereje kuyigurana zijyane zose niko Imana ibishaka ayo niyo mategeko Uwiteka yategekeye amasekuruza turi ku kiganiro inzira y'umugisha kandi nkakubwira ngo ni amategeko y'Uwiteka icya 10 ni amategeko y'Uwiteka ayo niyo mategeko Uwiteka yategekeye Mose ku musozi wa Sinayi yego ngo yabwire Abisirayeli Mwene data turi ku kiganiro inzira y'umugisha wumvise ko hari uburyo ujya ugira gutya ukiguriza nujya kuzana iyo nyungu shyiraho icya 10 shyiraho umugabane wacyo w'umugabane wa 1/5 wa 1/5 wongereho ibyo warabikoze se iyo ugiye kuzana 100 wari wigurije urizana ari 100 cyangwa wongera inyungu ya 20 niba ari 1000 ubwo ni 2,200 uzazana niba ari 10,000 uzazana 12 hanyuma rero ibitari ibyo watekereje ku itungo cyangwa utekereza ku kindi kintu wari kuzana na yenda n'igitoki wasanze wari kuzana igitoki hanyuma ntiwakizana icyo nacyo wakoze icyaha inzira y'umugisha niyo mpamvu ubona ikuri kure niba ushaka guca mu nzira y'umugisha ubahiriza aya mategeko tubisomye mu Balewi mu 27 duhereye ku murongo wa 30
hanyuma rero reka nkwereke uburyo nagerageje nigeze kwambira ngo nigeze gushaka umugisha ndagenda bunyiriraho buranacyo giye maze gukizwa numvise iri jambo kubera ko numvaga ari ngombwa giye nuba ku rugo natangiye gushinga urugo nta kintu ufite iyo mbwiye abantu bakunda guseka cyangwa bagatangara bakavuga ngo nibishoboka nakoze ubukwe nati amasoyo y'isi nati ipantaro n'ikote n'ishati hanyuma nuba ku rugo nangira mbona ari ibintu bidashoboka ariko kubwo kwizera ndavuga ngo ngiye guca mu nzira y'umugisha Imana yamparuriye nibwo natangiye rero najya guca igitoki cyo guteka ntago cyabaga keze cyabaga kimeze gutya nk'indagara byatwatu n'abana bakuramo ubuki hanyuma nibyo bitoki twatekaga bitarera noneho nkagenda nkafata umutumba nkazingiraho amashara nkabwira umugore ngo nujya gusoroma imyanana cyangwa ibitoki byo guteka aho nazingiye amasharane ku cyacumi ntukoreho ndashaka ko Imana izatugirira neza ikaduha umugisha hanyuma mu bijumba twakoraga ibijumba bitaragira amezi abiri umugozi wushyize mu gitaka amezi abiri ugakura byabaga ibijumba bimeze nka makaroni hanyuma nkatera intambwe nkavuga ngo intambwe imwe ebyiri nageza ku icyenda icumi ngashinga imihati nkavuga ngo iki ni icyacumi icyo nkagitanga gutyo niyo mpamvu iyo ntanga ubuhamya ako kantu sinakibagirwa kugira ngo nawe urebe imirimo y'Imana niba umuntu aca mu nzira bikagenda gutyo Imana ikazamusindagiza ikamugezaho imusohoreza amasezerano ni inzira nanyuzemo kandi naciye no mu zindi nzira nk'izo nawe uri gucamo uyu munsi wa none ushakisha bikanga ariko hari inzira y'umugisha wacamo Imana ikabikora kuko iravuga ngo nzagomorora imigomero mu ijuru nzasuka umugisha uburaho ukwiza amaso nawe yaguha ngira ngo hari ibyo Imana yakoze ku bw'iyo nzira none rero mwene data reka twongere turebe irindi somo riri hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka mu gice cya 21 Luka 11 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka 11:42 aha reka turebe icyo Bibiliya itubwiye 42 havuga gutya ngo ariko muzabona ishyano abafarisayo ariko muzabona ishyano mw'abafarisayo ngo ko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na nyiragasogereza mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na nyirasogereza n'imboga zose ukirengagiza gukiranuka no gukunda Imana ibyo mwari mukwiriye kubikora nabyo na bya bindi mukabikora ngo mw'abafarisayo mwe bari abantu bazi gutereta Imana bamaze kumenyera ibanga ko Imana ikunda amaturo bakazana isogi na nyirasogereza ariko bo ikibazo Imana yababongeyemo birengagizaga gukiranuka wagombye gukora ibyo unakiranuka ugakorera Imana mu buryo bwombi ndavuga ngo muzabona ishyano mw'abafarisayo mwe muri indyarya murakora bimwe ibindi mukabireka mutanga icyacumi mukazana isogi na nyirasogereza ngo n'izindi mboga zose bivuga ngo nk'uko ijambo ryabitubwiye ngo mu bimera mu butaka byose bazanaga n'isogi na nyirasogereza umunsi wa none abantu bamwe usanga batinya kuzana isogi cyangwa nyirasogereza mu bimeze mu butaka byose niba ari amashu niba ari imbwija mu bimeze mu butaka byose ubone yewe nubwo wareba neza nigeze kujya ahantu hamwe turaganira mbabwira ko mu bintu bivuye mu butaka byose ndamubwira ngo none se kuza ari igitoki ugasiga n'umutumba umutumba nawo burya inka ziraburya icyo gihe uwazanye umutumba waguze amafaranga agera mu 200,000 kubw'umugisha w'Uwiteka hanyuma burya iyo uzanye n'amavoka ari amavoka yihururira ku gasozi imbwa zikayarirayo wagombye gufatamo amavoka uzana mu nzu y'Imana kuko mu bimeze mu butaka byose wowe shaka niba ushaka guca mu nzira y'umugisha ugira ikintu usiga harabona biganirije noneho usubiyeho usanga bazana na sitariya kavuga ati nayo yameze mu butaka bwanjye kandi ni umusaruro niba mfata sitariya cyangwa urubingo nkagurisha amafaranga nagombye kumenya ko hari umuba w'icumi ngomba kuzanira Imana nawo ugomba kumpesha umugisha nibanga kuko niba mubimeze mu butaka byose hari ibyo ubyaza umusaruro n'Imana ikeneye kuri uwo musaruro bene data muzane kuri uwo musaruro kugira ngo Imana iduhe umugisha muri iyi nzira y'umugisha hanyuma reka nkwereka abandi bantu bagerageje kumenya ibanga ry'Imana reka turebe mu gitabo cya mbere cya Samweli mu bice bitandatu
turebe igitabo cya mbere cya Samweli mu bice bitandatu. Reka turebe duhere ku murongo wa mbere twumve icyo igitabo cya mbere cya Samweli mu bice bitandatu duhere ku murongo wa mbere. Isanduku abafilisitiya basubiza isanduku y'Imana mu Isirayeli. Isanduku y'Imana yamaze amezi arindwi mu gihugu cy'abafilisitiya. Bukeye abafilisitiya bahamagara abatambyi n'abapfumu barababaza bati isanduku y'Uwiteka tuyigire dute, mudusobanurire uburyo ki twayisubiza ahantu hayo. Barabasubiza bati nimwohereze isanduku y'Imana ya Isirayeli, nimuyohereze yonyine, nimwohereze iyo sanduku, nimuyohereze yonyine, ahubwo muyisubizanyeyo n'amaturo n'impongano mubone gukira. Kandi muzamenya icyatumye ukuboko k'Uwiteka Imana kutaretse kubagwa nabi. Nagira ngo nkubwire ngo abo bantu bari bamaze kumenya ibanga ry'uko Imana yacu ikunda amaturo, ikunda ko abantu bayitura, ukayitura amaturo ariko n'umutima ukunze, unezerewe, umutima ubohotse, umutima ukunze Imana. Noneho bari baramaze kumenya ko hari ibanga Imana ikundira Abisirayeli ko bayitura amaturo, kuko Imana yabwiye Mose ngo gira Abisirayeli banura amaturo. Abandi banyaze isanduka y'Uwiteka barijyana mu Bufilisitiya, igeze ibagwa nabi, bahura n'amakuba n'ibyago. Noneho bahamagara abahanga babo barabwira bati dukore iki, isanduku y'Imana yatuguye nabi ko tugiye kuyohereza, ni uburyo ki twayohereza? Barababwira bati hari ibanga Imana y'Abisirayeli ikunda amaturo, ikunda amaturo, nimuyohereza, nimuyohereze yonyine, mushaka amaturo, bati twayitura ki? Reka turebe kuri uriya murongo. Yego, baravuze bati mbese twamutura turo ki y'impongano? Barabasubiza ati muture ibibyimba byacuzwe mu izahabu bitanu, n'imbeba zacuzwe mu izahabu eshanu. Imana yari yarabateje ibibyimba ibateza n'imbeba. Imbeba zo mu nzu nazo burya ziza mu kibazo. Nk'uko umubare w'abatware b'abafilisitiya ungana, kuko mwebwe mwese n'abatware banyu mwasangiye icyo cyago. Nuko muzicurishiriza ibishushanyo by'ibyo, muzicurishiriza ibishushanyo by'ibyo bibyimba byanyu bicuze mu bibyimba Imana yabateje, n'ibishushanyo by'imbeba zanyu, ibishushanyo bicuze muri izo mbeba zanduje igihugu, kandi muzuba Imana y'Abisirayeli. Ahari yabakuraho ukuboko kwayo no kumwe. Murakoze cyane. Bari baramenye ibanga rero, bagira gutya bafata izahabu bazicuramo. Ariko izahabu mwibuke yadusoma mu gitabo cyo kuva no mu gutegeka, haraho twagiye twumva amaturo, kumvamo n'izahabu n'imiringa n'imikara ya kabayonga n'ubudodo. Ibyo byose biba mu maturo Imana yishimira, ariko aturutse mu mutima wawe ukunze. Turi mu kiganiro Inzira y'Umugisha ku baba badukurikiranye. Hanyuma rero uyu ni umugisha ngira ngo tuganireho. Inzira y'umugisha ni iki? Inzira y'umugisha irimo iki? Ni inzira Imana yaduharuriye ibwira Mose ngo babwire bakore ibi, hanyuma muri mara kiravuga ngo nimukore ibyo nzabasukira umugisha mu burahano mu bukwiza. Yego, ngira ngo data rero tugana ku musozo ikiganiro Inzira y'umugisha. Mwumvise ko harimo ibanga n'abari abafilisitiya bamenye ko nibatura Imana amaturo iri bureke kubagwa nabi, bibuka ya zahabu, bibuka ko bagomba kuyohereza bagatura Imana. Icyo nicyo gituma dukwiriye guca muri Inzira y'Umugisha, tukamenya ko Imana ishaka amaturo, igashaka icyacumi. Niyo mpamvu nkubwira ngo icyacumi ni nk'itegeko, kandi n'itegeko yabwiye Mose ngo bwira Abisirayeli, ni itegeko kuri jyewe, n'itegeko no kuri wowe ryagombye kuba itegeko, kandi ukamenya ko ari Inzira y'Umugisha. None se mwene data, ko tuganire muri iki kiganiro Inzira y'Umugisha, wowe inzira uri gucamo uyu munsi wa none zimeze gute ushaka umugisha? Nagira ngo nkwereke ngo inzira ni imwe, ni ukwegera Imana ugakora ibyo Imana ishaka, nusohoza ibyo Imana nayo izagusohoreza umugisha nk'uko nawe wifuza. Iyo nzira nayiciyemo ngira ngo iby'amaso akwereka nawe wabibona. Ubuhamya bwanjye ni burebure, uzajya ugenda ububona gake gake kuri cano yacu. Ari ku kiganiro twaganiraga ni inzira y'umugisha, nawe uyu munsi wa none urihitiramo nk'uko Imana yavuze ngo uyu munsi shyize imbere umugisha n'umuvumo, nawe wihitiremo. Dufatanye gusenga, ariko nawe wihitiremo iyi nzira. Uburyo ugiye kuyicamo ni inzira y'umugisha, bisaba kutanga icyacumi gishyitse. Ni ko ijambo ryatubwiye ngo muzane imigabane ishyitse, woye kuzana amanusu, woye kwiguriza ngo ureke kuzishyura, woye kwicungurira cyangwa kwiguriza ngo uzazane utongeyeho n'inyungu, cyangwa aho kuzarinda gushyiraho inyungu, bikore ubikunze. Iyo ni inzira y'umugisha dukwiye kunyuramo. Imana ibahe umugisha bene data. Reka dusenge, uyu mubyeyi adusengere kugira ngo twese Imana iduhe imbaraga kandi dushoboze gukora ibyo yifuza nk'uko yabishyizeho, kugira ngo Satani ye kudutega imitego
tudahura n'imivumo ahubwo tugendere mu nzira mugisha murakoze Umwami Yesu twamaze kumva yari nzira y'umugisha tumaze kubwirwa none rero mana turasaba kugira ngo utwambike imbaraga zivuye mu ijuru kandi n'ubwenge buvuye mu ijuru utwigishe kubara utugire neza kubwa imbaraga zihoraho iteka nuko utugire neza utuyobore tuyoboze umwuka wawe wera nukuri kugira ngo natwe tugendere mu nzira zitunganye ntacyo twakwishoboza mana ariko ijambo ryawe ravuga ngo kurwana ni ukwacu ariko kunesha ni ukwawe dushoboze kurwana ariko mana tuneshereze nukuri tugire neza kubwa urukundo rwawe dushoboze umuntu wese ukurikiranye ikiganiro dushoboze inzira y'umugisha ikiganiro mwami umuntu wese ukurikiranye Mama tugire neza. Giriki uhindura mu mitekerereze yo kugira ngo. Abashe gukora ibyo. Giriki uhindura mu mikorere. Ugize kubera umutwe. Bashoboze kandi utubashishe. Mana garagara nk'Imana. Dushoboze mwana. Imana tegeka nk'Imana. Utubashishe, utubashishe gukora. Kugira ngo yinzira y'umugisha twe kwirikanwa n'umwanzi Satani. Ahubwo dushyire no mu bikorwa. Kugira ngo tudakorere imivumo. Tugaragarize kubwo urukundo rwawe. Ahubwo tugendere. Tubone neza yawe. Wabonaga utukabigenda. Wabonaga bimuyobeye. Kugira ngo abashe kubona inzira y'umugisha. Ni ukuri Data. Muyobore. Umuntu wese mugire inama. Kandi imbabazi zawe. Ni ukuri Data. Zitureko. Tugire neza kubwo urukundo rwawe. Ni ukuri Data. Ntabwo tuba mu isi turabakiranutsi. Ahubwo impamvu turi mu isi mana kandi tukagusaba ni uko tuzi ko tudahora tudakiranuka nubwo dutekereza kubikora ntidukiranuka by'ukuri ariko mana ni wo kudushoboza ni wo kutuyobora no kutugira inama ni wo kudufasha muri byose yewe Yesu Kristo tuyobore utugire inama ijambo ryawe rikomeze kuba muri twe indirimbo zawe zikomeze kuba muri twe ubushake bwawe bukomeze kuba muri twe mana ineza yawe ikomeze kuturengera ukomeze kutubamo tukubemo abamarayika abarinzi bakomeze kutubaho kugira ngo mana barinde imitima yacu ndetse barinde n'imibiri yacu kugira ngo natwe ubwacu mana tujye duhora tugushima ko batugiriye neza cyangwa wagiriye neza bene Data wagiriye neza batarakumenya bari kukumenya wagiriye neza bakumenya bakakunambaho yewe Yesu Kristo dushoboze muri byose kuko uri ishobora byose kandi uzegerwa n'abera dusabye twizeye mu izina ryawe Yesu amen.